Nitwa Oliviston. Ubuzima bwanjye bwatangiriye mu cyaro. Mu gihe numvaga nk'inzozi. Gusa nubwo nakuriye mu cyaro, nakundaga kwambara neza kandi nkambara neza bitandukanye n'iby'abandi. Nafataga umwenda ushaje, nkawuca, nkawuteranya n'undi kandi ngakuramo umwenda muzima nshaka. Nakoraga desire, abambonaga bo ntabwo bari bazi ngo ni ibiki, kandi igihe byabaga binshimishije. Muri ubwo buzima bwo mu cyaro, nari mfite inshuti yanjye Fabulous King, niyo yambaga hafi, niyo yanteraga ingabo mu bitugu. Gusa we yakundaga ubwiza bw'imisatsi. Igihe kimwe yaje kuncika rero, yaje kugira umuntu aramutwara amujyana mu mujyi. Nasigaye mu cyaro, nasigaye mu gahinda, kuko wanteraga ingabo mu bitugu yaramaze kwigendera, mbona nsigaye njyenyine. Gusa igihe kimwe yarampamagaye, ambwira ko afite umuntu yampuza nawe ucuruza imyenda. Narishimye cyane, yambwiye inkuru nziza y'umunsi. Ndahati inzozi mpora ndota. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye.
Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye.
Si Njye, Uyu Ni Njye. Uyu Si Njye, Uyu Ni Njye.